Samweli wa mbere igice cya 15. Hanyuma Samweli abwira Sawuli ati: "Uwiteka yantumye kukwimikisha amavuta ngo ube umwami wa Isiraheli. Nuko rero ube wumvira Uwiteka mu byo avuga. Uwiteka Nyiringabo avuze ngo: Nibutse iby'Abamaleki bagiriye Abisiraheli ubwo babatangiriraga mu nzira bava muri Egiputa. None genda urwanye Abamaleki, ubarimburane rwose n'ibyo bafite byose, ntuzabababarire. Ahubwo uzice abagabo n'abagore n'abana b'impinja n'abonka, inka n'intama, ingamiya n'indogobe." Nuko Sawuli ahuruza ingabo azibarira i Telayimu, hariho ingabo zigenza ibirenge 2000 n'Abayuda inzovu. Bukeye Sawuli ajya ku mudugudu w'Abamaleki, yubikira mu gikombe cyawo. Sawuli ageze yabwira Abakeni ati: "Nimumanuke muve mu Bamaleki, nte kubarimburana nabo, kuko mwagiriye imbabazi Abisiraheli bose ubwo bavaga muri Egiputa." Nuko Abakeni bava mu Bamaleki. Maze Sawuli yica Abamaleki uhereye i Havila ukagera i Shuri hateganye na Egiputa. Afatamira umwami wabo Agagi, arimbuza rwose abantu bose inkota. Ariko Sawuli n'abari kumwe nawe barokora Agagi n'inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa n'ibiduhagire n'abagazi b'intama beza n'ikintu cyose cyiza, banga kukirimbura rwose. Ahubwo ikintu cyose kigawa kidafite umumaro baba ari cyo barimbura rwose. Bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samweli, aravuga ati: "Nicujije icyatumye nimika Sawuli, kuko yateshutse akanga kunyoboka, ntasohoza amategeko yanjye." Samweli abyumvise ararakara, akesha ijoro atakambira Uwiteka. Maze Samweli azinduka kare mu gitondo ngo ahure na Sawuli. Babwira Samweli bati: "Sawuli yasohoye i Karumeli kandi yishingiye urwibutso, nyuma arahindukira, arakomeza amanuka i Gulugali." Hanyuma Samweli asanga Sawuli. Sawuli aramubwira ati: "Uwiteka aguhire, dore nashohoje itegeko ry'Uwiteka." Samweli aramubaza ati: "Ariko uku gutama kw'inka kunza mu matwi no guhogerana kw'inka numva bigenda bite?" Sawuli aramusubiza ati: "Bazivanye mu Bamaleki, kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa ngo ni izo gutambira Uwiteka Imana yawe, none ibindi byose twabirimbuye rwose." Nuko Samweli abwira Sawuli ati: "Buretse nanjye nkubwire ibyo Uwiteka yaraye ambwiye iri joro." Aramubwira ati: "Ivugire." Samweli aravuga ati: "Mbese nubwo wigayaga ntiwagizwe umutware w'imiryango ya Isiraheli? Uwiteka ntiyakwimikishije amavuta ngo ube umwami wa Isiraheli, kandi akagutuma muri urwo rugendo akakubwira ngo: Genda urimbure rwose abanyabyaha b'Abamaleki, ubarwanye kugeza aho bazashirira? None se ni iki cyaguteye kutumvira Uwiteka, ukikubitira iminyago ugakora ibyangwa n'Uwiteka?" Sawuli abwira Samweli ati: "Ariko kumvira numviye Uwiteka. Nagiye muri iyo nzira yanyoherejemo, nzana Agagi umwami w'Amaleki, n'Abamaleki ndabarimbura rwose. Ariko abantu nibo benzeho intama n'inka zarutaga izindi ubwiza mu zarimburwaga, kugira ngo batambire Uwiteka Imana yawe i Gulugali." Samweli aramusubiza ati: "Mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yishimira umwumviye? Erega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda kuruta ibinure by'amasekurume y'intama. Kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi, kandi n'udakurwa ku ijambo asa n'uramya ibishushanyo na terafimu. Ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka, nawe yanze kuba ku ngoma." Sawuli abwira Samweli ati: "Naracumuye ubwo nishe itegeko ry'Uwiteka n'amagambo yawe, kuko natinye abantu nkabumvira. None ndakwinginze, babarira icyaha cyanjye kandi uhindukirane nanjye kugira ngo nsenge Uwiteka." Samweli abwira Sawuli ati: "Sindi busubiraneyo nawe, kuko wanze ijambo ry'Uwiteka, nawe yanze kuba umwami wa Isiraheli." Nuko Samweli agihindukira kugenda, Sawuli asingira ikinyita cy'umwambaro we uracika. Samweli aramubwira ati: "Uwiteka nawe aguciye ku ngoma ya Isiraheli uyu munsi, ayihaye umuturanyi wawe ukuruta. Ibera Isiraheli amaboko ntibeshya, kandi ntiyihana, kuko atari umuntu ngo yihane." Sawuli aravuga ati: "Naracumuye, ariko none ndakwinginze unyubahirize imbere y'abatware b'abantu banjye n'imbere y'Abisiraheli, tugarukane kugira ngo nsenge Uwiteka Imana yawe." Nuko Samweli arahindukira akurikira Sawuli, Sawuli asenga Uwiteka. Maze Samweli aravuga ati: "Nimunzanire hano Agagi umwami w'Abamaleki." Nuko Agagi aza aho ari akimbagira, aravuga ati: "Reka intorezo z'urupfu ziracitse." Samweli aravuga ati: "Nk'uko inkota yawe yahinduraga abagore imfusha, niko na nyoko azaba imfusha mu bandi bagore." Nuko Samweli atemagurira Agagi imbere y'Uwiteka i Gulugali. Samweli aherako ajya i Rama. Sawuli arazamuka ajya iwe i Gibeya ya Sawuli. Uhereye ubwo Samweli ntiyongera kuza kubonana na Sawuli kugeza aho yapfiriye, ahubwo aramuririra. Kandi Uwiteka aricuza kuko yimitse Sawuli akaba umwami wa Isiraheli. Samweli wa mbere, igice cya 16. Bukeye Uwiteka abaza Samweli ati: "Uzageza he kuririra Sawuli kandi nanze ko aba umwami wa Isiraheli? Uzuza ihembe ryawe amavuta ngo utume kuri Yesayi w'i Betelehemu, kuko niboneye umwami mu bahungu be." Samweli arabaza ati: "Ntagenda nte ko Sawuli nabyumva azanyica?" Uwiteka aramusubiza ati: "Jyana inyana y'ishashi, nugerayo uvuge uti: 'Nzanywe no gutambira Uwiteka igitambo.' Maze uhamagare Yesayi aze ku gitambo, nanjye nzakwereka uko uzagenza, uzansukira amavuta ku wo nzakubwira." Nuko Samweli akora uko Uwiteka yavuze, ajya i Betelehemu. Agezeyo, abatware b'umudugudu baza kumusanganira bahinda umushyitsi. Baramubaza ati: "Mbese uzanywe n'amahoro?" Ati: "Ni amahoro, nzanywe no gutambira Uwiteka igitambo, nimwiyeze tujyane ku gitambo." Kandi yeza Yesayi n'abahungu be, abahamagara kuza ku gitambo. Nuko basohoye aho, yitegereza Eliyabu, aribwira ati: "Ni ukuri uwo Uwiteka yimikisha amavuta nguyu imbere yanjye." Ariko Uwiteka abwira Samweli ati: "Nturebe mu maso he cyangwa ikirere cye ko ari kirekire, namugaye. Kuko Uwiteka atareba nk'uko abantu bareba. Abantu bareba ubwiza bugaragara, ariko Uwiteka we areba mu mutima." Yesayi aherako ahamagara Abinadabu, amumurikira Samweli. Samweli aravuga ati: "Uyu nawe si Uwiteka yatoranije." Yesayi ariyongeza, amumurikira Shama, nabwo Samweli aravuga ati: "Uyu nawe si Uwiteka yatoranyije." Nuko Yesayi amurikira Samweli abahungu be barindwi. Maze Samweli abwira Yesayi ati: "Aba si bo Uwiteka yatoranije." Samweli abaza Yesaya ati: "Abana bawe bose ni aba?" Aramusubiza ati: "Hasigaye umuhererezi, ariko aragiye intama." Samweli abwira Yesaya ati: "Mutumire bamuzane, kuko tutari bujye kurya ataraza." Nuko aramutumira, amujyana mu nzu. Yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga kandi w'igikundiro. Uwiteka aravuga ati: "Haguruka umusukeho amavuta, ni wo." Samweli aherako yenda ihembe ry'amavuta, yamusukaho imbere ya bakuru be. Uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akageza kuri Dawidi cyane. Nuko Samweli arahaguruka, asubira i Rama. Icyo gihe umwuka w'Uwiteka yari yavuye kuri Sawuli, kandi umwuka mubi uvuye ku Uwiteka yajyaga amuhagarika umutima. Maze abagaragu ba Sawuli baramubwira ati: "Dore umwuka mubi uva ku Mana niwo ukuhagarika umutima. Databuja, tegeka abagaragu bawe bakuri imbere bagushakire umucuranzi w'umuhanga, maze umwuka mubi uva ku Mana naguhangaho ajya gucurangira ukire." Nuko Sawuli abwira abagaragu bati: "Nimunshakire umuntu uzi gucuranga neza mumunzanire." Umuhungu umwe aramusubiza ati: "Nabonye umuhungu wa Yesayi w'i Betelehemu, ni umucuranzi w'umuhanga, ni umugabo w'imbaraga n'intwari, kandi ni umurwanyi, aritonda mu byo avuga, ni umuntu w'igikundiro, kandi Uwiteka ari kumwe nawe." Nicyo cyatumye Sawuli atuma intumwa kuri Yesayi, aramubwira ati: "Nyohereza umuhungu wawe Dawidi uragira intama." Maze Yesayi azana indogobe, ayihekesha amarobe y'imitsima n'imivumba ya vino n'umwagazi w'ihene, abyoherereza Sawuli bijyanye n'umuhungu we Dawidi. Dawidi asohoye kwa Sawuli, amuhagarara imbere. Sawuli aramukunda cyane, amugira umutwaza intwaro. Maze Sawuli atuma kuri Yesaya ati: "Ngusabye Dawidi ngo ajye ankorera, kuko anonnyeho." Hanyuma iyo mwuka mubi yavaga ku Mana agahanga kuri Sawuli, Dawidi yendaga inanga y'agacuranga, maze Sawuli akoroherwa agakira, umwuka mubi akamuvaho.